Yes, mbaikaze rero mu buryo burambuye mbaikaze muri iki kiganiro cyanonaha ni ikiganiro cy'nyuma deribi ni ikiganiro nifuzaga kubagezaho mu buryo bugiye butandukanye ndetse ni ikiganiro nifuzaga gukora aya masa kugira ngo mumbwire reaction zanyu nyuma ya deribi y'amateka akaba ari umukino ukoreyemo ibitangaza bigiye bitandukanye tuzagaruka muri ibi biganiro cyangwa se muri iki kiganiro turazagaruka kuri byinshi bitandukanye tureba kuri byinshi byaranze uyu umukino nibizirama Dani aratangaza iki Claude niyo mugabo aratangaza iki ubuyobozi bagiye gukina umukino aba basore ba equipe ya Perf Football Club babwiwe ibiki ni ibiki byo twabonye mu mukino bigomba guhereza ishusho nziza abakunzi ba equipe ya Perf Football Club ese abakunzi ba equipe ya Perf Football Club nkuko niyo mugabo Claude captain yabibasabye mugiye kuza izi nshingano ngiye kubahereza aka kanya yamaze kubatangaza muri iki kiganiro niyo tugiye kuba tubana ndetse tureberamwe byinshi bitandukanye bya Derbini APR Football Club imaze kwitwa neza cyane aho yatsinze ekipe ya Rayon Sport mu mukino wo kwishyura wa championnat hari ku munsi wa 24 wa championnat turi muri retour championnat rabura imikino itandatu cyangwa se journée esheshatu ku ngengabihe ya Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda igaragaza uburyo championnat igomba gukinwamo ni imikino itandatu cyangwa se journée esheshatu yewe cyangwa se iminsi itandatu yo gukina ubwo ni ni imikino APR Football bizakinamo amakipe arimo za AS Kigali za Kiyovu za Amagaju Gorilla birumvikana n'imikino myinshi iko omeye gatanu kuri gatanu twebwe icyo masaba ni gukora subscribe ku bantu turanye bwa mbere ubundi mugakanda like share na comment ubundi ibintu bikarushaho kugenda biba uburyo wa gatanu kuri gatanu byumvikane ko twebwe tuba dukora byinshi bitandukanye by'umwihariko imikino kuri ekipe ya APR Football Club aka kanya umukino warangiye saa 11 n'iminota irengaho umukino warurangiye hagati ya ekipe ya APR Football Club na ekipe ya Rayon Sport akaba ari umukino warutegerejwe na benshi by'umwihariko mu karere k'Afurika y'Uburasirazuba ndetse no mu karere nyine u Rwanda ruherereyemo abantu benshi bari bategereje uyu umukino bari bategereje ibiza kuvamo resulta aba azibonye n'umukino watangiye abareyo barangajwe imbere n'umuvugizi wabo Ruben Ngabo bavuga ko bagiye guca impaka gusa impaka koko zabyarangiye ziciwe ubwo abantu benshi murabyumva cyane ahantu turi kugenda twerekeza n'umukino ekipe ya APR Football Club yitwayemo neza n'umukino warangiye Thierry Froger yishimye abakinnyi ba APR Football Club bishimye ngo ni igitego cya Kereba cyatsinzwe ku munota 4 ndetse n'igitego cya Nibizi Ramadhan cyatsinzwe ku munota wa 89 byahise bipotinga APR Football Club imbere ndetse binahita bitanga agahenge APR Football Club ikaba yashimiye ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ko gutanga agahenge nimutuze ku rutonde rwa shampiyona yewe bamenshi bakemeza ku umutekano byose biri mu gihugu byagizwemo uruhare na ekipe ya APR Football Club gusa n'amagambo y'abafana baba batebya n'umukino twari dutegereje n'umukino ngira ngo namwe mwari mutegereje abakunze b'ekipe ya APR Football Club mu mifanire idasanzwe coup de chapeau amashyi menshi cyane ku bantu boroganiza Fan Club amashyi menshi cyane kuri coordinateur retired corner witwa Geoffrey Kabagambe coordinateur w'abafana ba APR Football Club ku isi kuko n'yoroganije abakunze ba ekipe ya APR Rayon Sport barayititiza umurindi urashira byageza ingoma za Rayon Sport nabo bahagarika kuzikubita indirimbo barazireka baravuga bati nimukomeze mufare nimwe muzi cyo muri gukora bamwe bati data zabaye data abantu benshi bacitse urondogoro nyuma yo kubona fan base ekipe ya APR Football Club uyu munsi Rayon Sport yarushijwe mu majyana maza Ebwan urebye ekipe ya APR rero kareba uburyo yari hagaze ukabona imipangire y'umutoza Thierry Froger benshi bavugaga bati nibyo ekipe ya APR Football Club maybe nagihagaze neza abenshi niko babonaga gusa yari hagaze neza mu buryo buri tacticoma discipline tactique umutoza Thierry Froger yari yimitse mu bakinnyi cyo yababwiye bagomba gukora ibyo nza kugarukaho mu niyo mugabo Claude yatangaje
ikindi navuga mbere yuko tujya mu nubundi mu kibuga ni equipe ya Lyon Sport yari iri hasi ni equipe ya Lyon Sport yari iri hasi ku rwego rwo hejuru ni equipe ya APR Football Club yari iri kuri level abantu bose bavugaga bati dore equipe ya APR Football Club iri kurusha equipe ya Lyon Sport ni byinshi byatangajwe mbibutsa ko mbere y'umukino ni ku munsi wejo kwa gatanu masaha y'umugoroba equipe ya APR Football Club yari ya ishoronja isanzwe iba yasuwe na chief defense staff cyangwa se CDS General Mubaraka Muganga akaba n'umuyobozi w'icyubahiro wa equipe ya APR Football Club mu biganiro byari byabanje no kiganiro nakoze n'ababwiye ni ubuyobozi bw'equipe ya APR Football Club bagahagurutse bashaka amanota atatu ibyavugiwemo ntibyigeze bijya mu itangazamakuru gusa bakora haravuga ko APR Football Club yasabwe ubwo n'abakinnyi n'abatoza basabwe gutsinda umukino nta kintu na gito bitayeho basha amanota atatu niyo yari akenewe agasuzugurwa gacika benshi bibazaga ibigiye kuba Rayon Sport nitsinda APR Football Club inshuro ya kane benshi babyibazaga ibyo ngibyo rero nibyo ubuyobozi bw'equipe APR Football Club butashakaga tukiri kujyanye n'ubuyobozi Captain Claude abajijwe icyo abasore ba equipe APR Football Club babagiwe nimugoroba yagize ati batubwiye ko tugomba gutsinda nta kindi umukino wose tugomba kutsinda abakinnyi nabo basezeranye ubuyobozi rababwira bati twebwe uyu mukino tugomba kutsinda nta kabuza umukino tugomba kutsinda nta kabuza ibyo birarangira abakinnyi si bagiye ku mukino umukino urabaye kino natangiye mu minota ya mbere rwose APR ibona igitego ibasha kudomina first half irarangira ku minota 80 Ramadan niyibizi kuri assist nziza kwitonda Rebecca Ewart impeccable wika kwitonda Rebecca umwe mu wawinga beza bagezweho aka kanya bari kuri level yo hejuru mu Rwanda Ramadan nawe ahita asoza aferi igitego cya mbere muri El Clasico cyangwa se muri derby nyuma ndaze ngaruke ku byo atangaje avuga ko byari inzozi gutsinda mu mukino equipe ya Lyon Sport biza kurangira gutyo ariko ikintu tutakibagirwa mw'abantu mwe performance yitwa Pavel Nzira umugabo yitwa Pavel Nzira uyu munsi yafashe Hadim Ndiaye nabandi bazamu 13 bari basigaye ubwo ashyamo na Kadim ubwo nabazamu 15 mu makipe 15 babanzamo arababwira ati mwicare mwige murebe ukuntu bahagarara mwiza na Julien Metumotoza wa Rayon Sport eba byamurebe tinde so speechless yabuze icyabwaga ati Pavel naramutoje muri AS Otoho naramutoje ndamuzi yari umuzamu wanjye biriya ntago byantunguye currently na it is no shame kuvuga ko Pavel Nzira ari we muzamu wa mbere muri championnat dufite cyangwa se muri championnat y'u Rwanda niwe muzamu wa mbere dufite performance ya kwitonda Rebecca was solid was good was impeccable was everything kwitonda Rebecca eba kude chapeau wakoze kandi tugomba kubya appreciating abantu mujye kuri Instagram yanjye muna following ariko bwo nawe utarakora subscribe ikore ubwo kwitonda Rebecca abandi batsinze bakerema batsinze baramadan bose bakinye neza muri rusange ariko man of the match Pavel Nzira impeccable umugabo ziki abakinnyi b'abanyamahanga baraganirijwe babwirwa umukino wa derby cyo usobanuye Shibubat uyu mukino sinda utsinda sinda tsinda rikarasiko
cyari cyo gihe ngo ekipe ya APR yigaramuze ekipe ya Rayon Sports. Aka kanya ekipe ya APR yashyizemo ikinyuranyo cy'amanota 13 hagati yayo na ekipe ya Rayon Sports iyikurikiye, kuko ifite 58, ekipe ya Rayon Sports ifite amanota 45. In case Rayon Sports yatakaza yarajyamo 16. Guys, ibintu byahinduye isura, abantu ibintu bari kwizanishwa, ibintu bari kugira gute. Iyi shampiyona nyamara yaje korodi, uramubaza uti shampiyona yajya gate? Reka reka dusigaje imikino itandatu. Imikino itandatu n'amanota karumi, imikino itandatu n'amanota amanota angahe? Ariko igihari imikino itandatu ubwo ni amanota 18 abura. Ubwo rero baravuga bati 18 turayirusha 13, koroda wayifitiye ubwoba ko bashobora kuyavanamo. Ibyo birabaye, game irarangiye. Sasa twebwe tujye nyuma ya game. Nibizi Ramadhan ubwe amaze gutangaza aravuga ati the dreams becomes through, ati buri muntu wese azi yaraza agaciro k'uyu mukino, twari twiteguye ku buryo buhagije, rero twagombaga gutsinda. Yakomeje avuga ko kandi bari bafite igitutu, ntibashakaga ko imikino iba itanu badatsinda ekipe ya Rayon Sports. Yagize ati igitutu cyo cyari gihari, harashize imikino itatu badutsinda, uwa kane baranganyijwe birumvikana, rero twagombaga gukora ibishoboka byose kugira ngo batadutsinda umukino wa kane. Kuvagira muri ekipe ya APR yahoze yifuza gutsinda igitego muri mukino w'agapingane mu rw'ibisozi igihumbi twita derby, kugitsinda rero akaba yakabije inzozi ze. Ati n'iby'agaciro kuko ni umukino wa mbere nifuzaga kuzatsindamo igitego. Ati n'umukino yakinnye APR Rayon Sports kinnye imaze iminsi mu bukangurambaga yise mu guca impaka, ariko bashaka kuzuza imikino itanu APR ifite abatsinda Ramadhan yavuze ko ariyo yaciye impaka. Ati nibyo bari bamaze iminsi mu bukangurambaga bwo guca impaka, ariko nk'uko mwabibonye impaka birangiye ari twebwe tuziciye. Ramaphosa mwa mwamwumvise Nibizi Ramadhan ati impaka birangiye ari twebwe tuziciye, iyo ni nyamukandagira uko yari yiteguye ekipe ya Rayon Sports n'ukirangiye. Ibindi tuze kubiganiraho nyuma, ubwo mumbwire ko mwamwe mubyakiriye muri comment zanyu, intsinzi mwakiriye mute, ubwo n'abandi mu Instagram mumfollowing ni the real Mukama, byose biraza gukuna day y'ikinyarwanda real Mukama bifatanye byose, ubwo urahita ubibona 5 kuri 5. Komeza ugubwereza ndetse uragira ibihe byiza, tuze gura amandi makuru yacu ata.